agaciro k'ibyafashwe ni miliyoni 31 335 n'amafaranga 750. Ikidasanzwe rero cyagaragaye muri operation fatanye bikorwa beza. Uyu munsi rero twongeye guteranira hano kugira ngo mudufashe nkuko dusanzwe dufatanya muri aka kazi ko gukumira ibyaha, aho dufatanya kugeza ubutumwa ku baturage, ubutumwa tuba twifuza ko abaturage bagomba kumenya buba bugamije kugira ngo bamenye uko birinda ibyaha bitandukanye. Nkuko rero mumaze kubona bari abantu bakekwaho ibyaha, ubutumwa bw'uyu munsi turibanda ku binyobwa, inzoga. Abantu bagenda bitirira inzoga z'abantu mu nganda runaka zizwi, hanyuma bakazitirira bakazipirata, bimwe bita kuzipirata, bakavangamo ibintu bitujuje ubuziranenge, barangiza bakazishyira ku isoko abantu bakazinywa. Akaba ari ibintu tugira ngo tubahe ubutumwa mugende mubwire abaturage birinde ibi bikorwa. Nyuma y'uko hamenyekanye amakuru ko hari abantu bigana inzoga cyane, mwazibonye n'inzoga z'amarikeri hakoreshejwe ibirango by'izindi nganda cyangwa se by'abandi bantu, inganda zizwi, yakoze iperereza hafatwa abantu 10, harimo 3 biganaga izi nzoga za rike, abandi 7 akaba ari abafatanyacyaha cyangwa se ari ibyitso byabo. Ibyafashwe rero byarapimwe dufatanyije na Rwanda FDA. Dr. Eric araza kubibasobanura cyane ashingiye kuri rezilita cyangwa se kuri rezilita zavuye muri laboratoire bapimye biriya bintu bikoreshwa. Nkuko nabivuze hafashwe abantu 10, 3 aribo bakora umunsi ku wundi, abandi 7 ari ibyitso byabo, bakaba barafashwe mu bihe bitandukanye by'ukwezi k'ukwakira muri uyu mwaka.
abafashwe rero uwa mbere akaba ari nawe navuga ngo niwe kizigenza muri iki gikorwa yitwa Nshimiyimana Turahirwa Albert w'imyaka 40 uyu twavuga ko ari we nyiri business nubwo hari abandi bafatanyije ariko niwe ufitemo igishoro kinini yigana buriya bwoko bw'inzoga bwose mwabonye hariya za likeri akigana akurikije inzoga ziri ku isoko z'abantu babifitiye ibyangombwa yafataga produits zitandukanye turaza kuzisobanura hanyuma akazivangavanga akakuramo icyo nakwita ngo cyakwitwa inzoga noneho agashyiraho ibirango agashyiraho na miliya bita itembure y'umusoro kugira ngo igicuruzwa kigaragare nk'icyasoze wa kabiri rero yitwa niyo niringiye Jean d'Amour imyaka 24 uyu nawe akaba yarafatanyaga na Nshimiyimana hakaba na Ndayambaje François imyaka 41 nawe akaba ari ikitso cya Nshimiyimana kuko mu ngo zabo hajya hafatirwamo bimwe muri biriya bikoresho wa kane ni Hakizimana Jean Paul imyaka 36 nawe yafatanyaga na niyo niringiye Jean d'Amour aho nabo bakoraga ibi bikorwa umurinda Abdu nawe ni ikitso niwe mu rugo hasanzwe bimwe muri biriya bikoresho mubona hariya Bimenyimana Samuel nawe ni ikitso yafatanywe bimwe muri biriya bikoresho yabaga bibitse nibishaka Vitari imyaka 39 we mu rugo nawe hasanzwe bimwe muri biriya bikoresho musanga mfura sirasi nawe ni ikitso nawe mu rugo we hafatiwe biriya bikoresho Sanzimana Gerard uyu we akaba afite umwihariko wo kuba afite uruganda rukora urwago uyu we rero uruhare rwe muri ibi bikorwa we ajya kuri Rwanda Revenue Authority agasaba mu buryo bwemewe agasaba iyo bita itembure y'umusoro tax stamp ziriya mwabonye zira ziri kuri ruro turaza kuzibereka akazisaba mu izina ry'uruganda rwe rukora urwagwa yarangiza akaza akazigurisha aba bantu bakazishyiraho bakazishyira kuri ibi ndatinya no kubyita ibinyobwa kuko nimuza kumva composition yabyo ntabwo ari ibintu byagenewe kunyoka bangiza bakabishyiraho bagafunga noneho ikinyobwa bagashyiraho na ziriya etiketi ikinyobwa kigaragara kikagaragara nk'aho ari ikinyobwa cyujuje ubuziranenge ndetse cyasoze kuko murabizi izo itembure y'umusoro urayigura kuri Rwanda Revenue bakayiguha bakayishyira no muri system nk'umuntu uzasora rero kuyifata yaguzwe n'uruganda rukora ruzwi rukora urwagwa harangiza ugasanga zashyizwe ku bindi bintu bigashyirwa ku isoko ibyo nabyo urumva ni ibyaha bihanwa n'amategeko cyane cyane biba biganisha kunyereza umusoro undi wa cumi mu bakurikiranywe mu bakekwaho ni Uwimana Claudette nawe afite umwihariko kuba ari umukuru w'ISIBO mutwara SIBO wakodeshaga aba bantu aho babikoraga mu nzu ye akodesha bamuha n'amafaranga menshi aryumaho araceceka ibi ngibi tukaba turi buze kugenera ubutumwa abayobozi b'inzego z'ibanze kuko biragaragara ko umuyobozi nk'uyu nguyu atari we muyobozi wifuzwa muri iki gihugu abafashwe rero bafatiwe mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi akagari ka Musezero mu mudugudu wa Gasharu akaba ariho bakoreraga bari bafite ibyo nakwita uruganda bakaba bafungiye kuri station ya Rusororo n'iya Kimironko ikidasanzwe rero cyagaragaye muri operation harimo guha ruswa umugenzacyaha
ikigaragaza uburemere bw'ibi bikorwa bakora bifite kubera amafaranga arimo muri operation yo gufata abakekwa uwitwa Nshimimana turahirwa Albert akaba ari nawe nkuko nababwiye ufite uruhare runini akaba ari we kizigenza niko namwita muri kese yahaye ruswa umugenzacyaha wa RIB ngo amurekure adakurikiranwe ubwo yaramaze gufatwa yamuhaye amafaranga kuri momo yamuhaye miliyoni 3,400 kuri momo biranga agerageza kumwongera ndi miliyoni 1,441 cash iyo atanga cash nabwo umugenzacyaha aranga atanga amakuru ku bamukuriye arafatwa muri make yamuhaye miliyoni 8,841 n'ibihumbi 841 muri miliyoni 7 yari yamwemereye izo nizo yahise amuha amubwira ko yamwemereye miliyoni 7 amubwira ati ndaba nguha aya ngaya ayandi nundekura ndayaguha umugenzacyaha arabyanga kubw'indangagaciro batozwa atanga amakuru uyu mugabo arafatwa haba hiyongereho ikindi cyaha cya ruswa ibi bikorwa n'ubundi ntaho bitanira na ruswa nicyo mbabwira ko niba umuyobozi w'inzego z'ibanza aceceka ibikorwa nk'ibi ngibi ntabwo ari ibikorwa wakora muri karitsiye ngo ntibimenyekane niba bikorwa bagaceceka haba harimo involvement ya ruswa bo ubwabo bivugira ngo baramutamika baravuga ngo buriya ngo baramutamitse kumutamika ni ukuvuga ibyo ndio bavuga ngo nta uvugana ubwo rero hiyongereho ikindi cyaha cyo gutanga indonke gusa nubwo abantu baba babiseka ni ibikorwa bigayitse cyane ku bayobozi b'inzego z'ibanze n'undi wari we wese w'umunyarwanda nimuza kumva ibipimo byavuyemo hariya biteye ubwoba ntabwo ari ibintu byagenewe kujya mu mubiri w'umuntu agaciro rero k'ibyafashwe byose hamwe ni ibyafashwe ni miliyoni agaciro k'ibyafashwe ni miliyoni 31,335 amafaranga 750,000 hakaba harimo n'indonke yatanzwe miliyoni 8,841 inzoga z'ubwoko butandukanye litiro biriya bintu bipira se hariya litiro 347 zifite agaciro ka miliyoni 2,600 miliyoni 2,608 n'amafaranga 500 hari igitangaje hari imifuniko piyese 139,000 zifite agaciro ka miliyoni 27 n'800,000 na ziriya izo twakwita itembure ya Rwanda Revenue nayo tungana n'400,930 zifite agaciro ka miliyoni 1,223,250 yaraziguze arazigurisha ibyo nibyo n'agaciro k'ibyafatiriwe rero aba bantu uko ari 10 byaha bakurikiranyweho ibyaha 4 cya mbere ni ugutanga idonke izwi nka ruswa icyaha cyo kunyereza umusoro icyaha cy'iyigana forgery guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegesha ubuzima ibi byaha uko ari 4 bihanishwa ibihano bitandukanye igihano gito kirimo ni imyaka 7 kugeza ku myaka igihano gito kirimo ni imyaka 2 kugeza ku myaka 7 ubwo umucamanza urukiko ruzabaha ibihano rushingiye ku byaha bazashinjwa ibi byaha rero bihanwa n'ingingo zitandukanye z'amategeko harimo kwakira indonke ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 4 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa aho igihano cyacyo ari hagati y'imyaka 5 n'7 hakiyongeraho ni hazabu
yikubye inshuro kuva kuri gatatu kugeza kuri gatanu z'agaciro k'indonke yatanze. Icyaha cya kabiri, icyaha cyo kunyereza umusoro, ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 87 y'itegeko rigena uburyo ubwisoreshwa. Igihano ni hagati y'imyaka ibiri n'imyaka itanu y'igifungo. Icyaha cy'iyigana forgery, icyaha giteganywa n'ingingo ya 61 y'itegeko rigamije kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge. Igihano kiri hagati y'imyaka itatu n'imyaka itanu y'igifungo, hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni eshanu. Guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegisha umubiri ni icyaha giteganywa n'ingingo y'ijana na 115 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano cyabyo ni igifungo kiri hagati y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu n'ihazabu y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500. Uburyo bakoramo ibi byaha, uwitwa Nshimiyimana Turahirwa Alphonse Albert, niyo niringiye Jean d'Amour na Ndayambaje François, bifashisha etanol yifashishwa mu gukora inzoga. Araza kubibasobanura neza, bakavanga n'inzoga n'isukari n'imisemburo hariya na za flavor, bagashyira mu macupa amaflavor hariya. Hari amaflavor, ubwo ni ibitanga impumuro bishingiye n'icyo ashaka kwigana, bagapfundikira bagashyiraho ikirango, bashyira mu icupa bagapfundikira bagashyiraho ibirango, barangiza bagashyiraho n'itembure y'umusoro bakajyana ku isoko bakaranguza. Ugasanga rero bamwe babanywa b'inzoga nabo bavuga ngo bagiye kunywera ngo ku kiranguzo, bakajya ku kiranguzo. Izi ngizi urumva bazimanura ibiciro kugira ngo zigurwe nta misoro baba batanze, bikagira ndetse n'ingaruka kuri babandi baba babisoreye. Abantu rero ugasanga barizihirwa ngo baranywera ku kiranguzo batazi ko bari kunywa biriya bintu. Mbere yuko wenda dukomeza, nagira ngo mbanze mbereke biriya bintu ibyo ari byo, hanyuma ahite nawe ababwira ingaruka ibi bikorwa bifite ku mubiri. Uko mwagiye mu rugendo rw'amakuru, rero murabona ko yitwa ingwe, ikorwa n'uruganda rwitwa NBG, kandi mu bantu bose berekanye hano bazifatanywe nta n'umwe uhagarara NBG cyangwa gukora NBG. Ni ukuvuga ko ibyo bakora bifite kwibana cyangwa se abandi bakazishyira mu yandi macupa. Ni kimwe n'izindi zose. Nk'uko mwagiye mubona hari izitwa za fimbo za NBG, hari inguvu nigeze kubona, hari agabi. Ni inganda zizwi zabo ibyangombwa zibyemerewe, ariko noneho ugasanga abandi bantu barimo gukoresha amazina y'izo nganda zizwi kugira ngo bakore ibindi binyobwa. Muri makeya ni ugufata products z'abandi bantu ukazihitirira ugamije kuzana inyungu. So ngira ngo ibindi bintu ndaza kubisobanura mbabwira ibyavuyemo, kuko twafashe impagararizi ya bino byose tujya kuzipima. Ndaza kubabwira muri makeya ibyavuyemo. Ibi ni alcohol. Alcohol ni kimwe mu bintu bikoreshwa mu nzoga zisembuye, nizo bongeramo. Birasanzwe, ariko iyo bishyizemo ku gipimo kirenze icyemewe nabwo biba atari byo. So ndaza kubabwira bimwe mu ngaruka bishobora gutera ku buzima bitewe n'ingano
ya ethanol washize mu kinyobwa ariko iri nayo ni ethanol igire nabyo na amaflavor atandukanye bituma inzoga igira impumuro cyangwa se uburyohe cyangwa uburyohe mu kanwa bitewe niyo bari kwiga hano harimo amafu aya mafu na ni za katalize yego hanyuma rero ni kimwe narubwiraga izi murabona ni za zindi bita itembure ya Rwanda River urabona iyo agafasha atya agashyira tuvuge ku icupa ripfundikiye hano agashyiraho atya biba bigaragaza twese tubonye itembure nk'indi tuba tuzi neza iyi ni itembure y'umusoro tuba tuzi neza ko iki kintu bakidekaraye bakimenyekanishije muri Rwanda Revenue ibi ngibi aba ari ukugira ngo ukibona wese abone ko cyasoze ni mu buryo ni uburyo bwo kugira ngo bihishe inyuma y'ibikorwa ntibigaragare ntihagire mubakeka ariko icyo twababwira ni uko inzego z'umutekano inzego z'ubugenzacyaha tufatanyije na Rwanda FDL ntabwo tuzaborohera tuzaguma tubarwanya urabona izi ni za ruro za stick agira atya akomoraho akayomora agashyira ku icupa rijyanye wowe ntabwo waramu urabibona kandi rora FDL hari ikirangantego cya FDL noneho urabona hano izi ni stickers ni labels ziriho n'ikirangantego cya Rwanda FDL uburyo abantu basabwa kujya baba maso bakitegereza ngira ngo muri make ni ubu buryo twabisobanuramo muradufasha gutanga ubutumwa abantu kujya bashishoza noneho reka